Amazina yanjye yitwa Igihozo Melisse Sandrine, bakunze kunyita Artiste Melisse. Ndi umunyabugeni, korora ubugeni mberajisho. Cyane cyane nkunda kwibanda ku gukora amasura y'abantu. Murakoze. Wavuga ko tutaranye mu by'umwuga, yahise umwana wa Kambare, umwana wa Bukenge, yahise yize amashuri angahe, turagira ngo tukumenye byinshi. Amashuri nize amashuri abanza nk'abandi bana bisanzwe, nigira mu yisumbuye, niga secondaire ku Gisenyi, ariho nigiye ibyo nkora. Nyuma yaho ntangira kubikora nk'umwuga muri 2021, ubwo natangiye kubikora nk'umwuga. Iyo uvuze ngo wize ku Gisenyi, ushobora gutekereza ko wize ku Nyundo, nibyo? Yego, nize mu ishuri ry'ubugeni ryo ku Nyundo. Reka duhera ku bundi. Ese biba bimeze bite kwisangura muri iryo shuri ry'ubugeni? Ese ni ibintu wakuze ukunda, byaje gute kugira ngo wisange muri iryo shuri ry'ubugeni? Nakuze mbikunda. Ariko nakunda kubikora cyane kuko nari mfite intumbero ko ngomba kwiga. Abona iryo shuri ryiza ko nari naryumvaga, abona iryo shuri ryiza, intumbero yari kwiga muri iryo shuri ryiza ryo ku Nyundo, icyo cyari kinda niyo ntumbero nari mfite. Waje noneho kugira amahirwe yo kubibona binyuze mu zihe nzira, kugira ngo noneho ubu witwa umunyeshuri w'ubugeni utangire kugenda? Twarabisabaga ku ishuri, barabisabaga ukaplayinga, watsinda neza kuko bafitaga abana bafite amanota meza ukajya kwiga ku Nyundo. Nk'ababisanzwe ngenda ndi umunyeshuri, ngenda mbyiyumvamo uko ngenda mbibona, nkagira umuhate muri byo. Nyuma nyine nkomeza kubibona nk'umwuga wanjye. Urengeye uti ni ibintu wakuze ukunda, ariko twakwibaza uti se wafunguye ryari cyangwa se ni iki cyakweretse ko ushobora kuba ufite impano yo gushushanya? Mbo kubimenya niko kundi wenda uba urenterese kubona ibintu by'ibishushanyo, ushushanya mu ishuri bisanzwe. Niko nagiye mbibona, mbimenya ko mbikunda. Hari uruhare se wenda runaka yaba yaragize kugira ngo wivumbure, niyo mpamvu? Bo nta bidasanzwe, niko kuri n'umuvandimwe ushaka kukubwira ati we uziga aha ngaha, niho mbona byaba byiza. Ni nk'urwo ruhare wenda nk'abavandimwe ushaka kuba barabifashije. Muri make se wowe ku bwawe iyo wirebaga wibonagamo n'icyo kintu, wenda nubwo abantu batakikubonamo, wowe basi wakibonagamo? Yego, nakibonagamo. Noneho reka tugende ku bijyanye na kariyeri, watubwiye ko wize ku Nyundo, ese ubundi ntiwavuga ko kariyeri yawe yatangiye ryari, yatangiye gute? Nabitangiye ubwo 2016. 2016 nibwo natangiye kubyiga, ariko nyine nk'uko nabivuze haruguru, natangiye kubikora nk'umwuga 2021 kugeza ubu ngubu. Umwana w'umukobwa se ubundi iyi kariyeri ugereranyije no kubona mu Rwanda, ubona iyi kariyeri ihagaze gute? Kariyeri y'ubugeni biragoye, bisaba kwihangana ku bantu bayikora. Bisaba kwihangana, ariko ni byiza iyo ubikora ubikunda kugera ku cyo wumva ushaka kugeraho. Muri make ubwo nahita nibaza ndetse ni izihe mbogamizi muhura nazo mu bijyanye n'umwuga wanyu? Imbogamizi ni imyumvire, ni abantu batarasobanukirwa neza. Aba ari ibikoresho se, abakiriya, gushaka isoko. Hari abana b'abakobwa bakitinya bakaba bavuga ngo jyewe sinakora uyu murimo uyu n'uyu, sinakora ngo uyu n'uyu. Wowe wari uko wabishoboye, imbaraga zabagize? Ni umuhate, ni urukundo nabigizemo, kumva nyine ko mbikunze. Abo bana b'abakobwa se bo bakinavuga ngo bakirangaye batabona amahirwe ye yagiye ashyirwa mu bana b'abakobwa, wowe
inama nagira abana b'abakobwa bumva bashaka kwiga imyuga kuko nabo batinyuke bajye mu kintu bumva bashoboye. Ikindi kintu nabashishikaza ni ugukora ikintu bumva bakunze. Kwikora ikintu ukunze ntagucika intege, uko byagenda kose uba ufite intumbero yawe ugomba kuzagera, nta mpamvu yo gucika intege. Ibi wabikoze mu rwego rwo kwiteza imbere, yo gukora mu rwego rwo kwivana mu bukene. Ese twavuga ko kuri ubu ngubu byibura ari umugabo wavuga ko umaze kukugeza he mu bijyanye n'iterambere? Njyewe gukora ubugeni nagaruka kuva ngo nabigiyemo mvuga ngo ni ibintu nashaka kwiteza imbere, nabikoze kubera ko mbikunda. Mbo mbikora ngamije kugira ngo abanereka rubanda ikintu umwana w'umunyarwanda kazi ashoboye gukora. Numvaga nifuza kwereka isi ko abakobwa dushoboye, ntakumve ko hari ikintu umukobwa adashobora gukora. Numvaga nshaka kugaragaza ko umukobwa ashoboye, ko nta kintu umuhungu yakora umukobwa atashobora. Njyewe niyo ntumbero nari mfite. So ku byo maze kugeraho haracyari urugendo, haracyari urugendo, nzakomeza nkore. Kandi nkurikije aho navuye hari aho mbona ndi kwerekera. Ibyo nkora umunsi ku munsi njye ngenda mbona ko mba ndi kwiga. Njye ntabwo mbikora yego nk'akazi, ariko mba ndi kwiga buri munsi. Rero ni ishuri, ni ishuri ngenda niga, hari ibyo mbona maze kumenya kuri uyu mwuga wanjye. Turebye neza tureba mu karere ka Muhanga, ese ubundi hari abandi bakobwa bakora umwuga nk'uyu? Barahari babikora, ariko wenda ntabwo dukorera hamwe, ariko barahari. Iyo ntego waje ufite utekereza uti yewe nje kwerekana ko icyo umukobwa yakora, icyo umuhungu yakora n'umukobwa yagikora, ese ubona hari aho bimaze kugera? Yego, nkanjye ubwanjye niheraho nitangaho urugero kuko ndabibona. Ndabibona kuko nk'iyo ndi gukora njyewe ibyo nakoze nkabona nareba n'umuhungu ibyo yakoze, nkabona n'uri nta tandukaniro ririmo. Ushobora kubibona kuko njya bibona n'abantu bashobora kuza kureba ibyo nkora bakavuga ngo umukobwa wabikoze. Impamvu baba babyisoje kuko bumva ko ni umuhungu ubona ahubwo gusa babikora, ariko iyo babonye yuko n'abakobwa tubishoboye kubikora, nicyo kintu mbona navugaho. Iyo challenge birumvikana ko igihura nayo yo kuba abantu baza bakavuga bati ese iki kintu ni umukobwa wagikoze. Iyo bigenze nka gutyo kugezwa bo nashyi ni ukubakomveka bakabyumva yuko niwe umukobwa yabikora, kandi nyine bakabona ko biba bigaragara ko ari njye mba nabikoze. Ntabwo kugaragara ni ahantu bitandukanye no kuba ibintu mba nabikoze. Njyewe ubwanjye kenshi n'ibihangano byanjye akenshi nshiduka mbona nsa nabyo, biba ubudasa bwabyo. Ni uko nyine nshobora kukubwira uti se mfite ukuntu nshobora kukumvisha, kuko ushobora kubibona ukabona ko ari ibyanjye, nanjye nibonamo mu bihangano byanjye. Tugende kuri noneho career development, wirebye uko watangiye, ukireba uko wazamutse, ukireba n'aho ugeze ubu ngubu, ubona hari itandukaniro ryaba ririmo? Itandukaniro riba rihari, riba rihari kuko abantu bagenda bakumenya. Ntabwo aba ari kimwe n'uko umuntu aba yaratangiye na nta bantu bamuzi. Nawe ugenda ugiye experience yo guhura n'abantu benshi batandukanye ukamenya abantu. Yego, ni mpamvu ni ishuri, kandi uko icyo umuntu yize mu ishuri ejo ntabwo ari cyo yongera gusubiramo uyu munsi. Genda bizamuka umunsi ku munsi. Ibijyanye n'isoko noneho, ku bijyanye no kugura ibihangano, ku bijyanye n'abakoresha amataburo, isoko ry'umwanda ko rihagaze gute mugereranyije n'uko byahoze mu minsi isanzwe ishize? Bo isoko n'ubundi isoko tubona ntabwo ari ukuvuga ngo rijye muri Muhanga. Bitewe na platform dukoresha zitandukanye niho tugenda dukura isoko. Muri make riraboneka? Yego riraboneka, kuko bitewe kuko dufite location dukoreramo, abantu bagenda begera ahantu dukorera baraza, baraboneka, baraza. Hari abantu bavuga ko gukora ibishushanyo ari akazi koroshye, ese koko ni umwuga woroshye? Ntabwo ari akazi koroshye, ntabwo ari akazi koroshye kuko ubwabyo bitwara igihe, ntabwo ari ikintu ukora umunsi umwe ngo kite kirangira.
bisaba igihe kuko nk'igihangano ushobora kugikora mu gihe kigera no mu kwezi ndetse n'umwaka ushobora gushira ukiri gukora igihangano kimwe. Rero ntago ntibakumve ko ari ibintu umuntu akora bigahita birangira. Ni ibintu bitwara igihe n'igihe kandi atari igihe gitoya. Watubwiye ko hari aho wavuye ari naho umaze kugera, ese noneho kuri plan yawe cyangwa se kuri gahunda zawe wavuga ko ufite intumbero yo kugera he? Intumbero byo bintu umuntu ahora arota buri munsi, kandi wenda mbona mfite hari ukuntu bavuga wenda baba batebya ngo wenda utangiye gukora ikintu ukavuga uti wenda uzagerayo, cyangwa ndi kubona hari aho nzahakandagira, hariya nifuza kugera nzahakandagira, nanjye ndabibona. Nibona ko ahantu nzahakandagira aho nifuza kugeraho ni uguteza imbere ibihangano byanjye, kandi nkakora mfite intego yo gukora ibihangano bifite igisobanuro. Muri uyu mwuga hari aho wenda waba warageze ukuvuga uti ncitse intege, ndabona nta muntu ubibonye, ese koko niba byanabaye? Muri iyo ucitse intege ntabwo nigeze ncika intege igihe cyose, kubera intumbero mba mfite sinigeze ncika intege, kuko uko nabyukaga nkakora, kandi nk'uko biba ko ari ishuri narabyukaga n'ubundi nkaba nzi neza ko ndi kwiga icyo nakoze uyu munsi nkakibona mu itandukana n'icyo nakoze ejo. Yego, sinigeze ncika intege. Hari ababyeyi bakibangamira abana akaba yabuze umwana kugira icyo yakora, kugira icyo yakwikorera, akaba yamubuza nyine iterambere rye bijyanye n'Imana ndetse agapfukamira Imana. Ibyo bintu ubona bigihana mu isosiyete? Bo, kuba bihari birahari cyane, ariko ikintu nabwira abo babyeyi cyangwa n'abo bana, abana bagerageze kwereka ababyeyi babo imico myiza, cya mbere kubaha ababyeyi babo bashobora kukubonamo ikintu ubushobozi budasanzwe, ariko n'ababyeyi nabo bagerageze niyo batujyana mu bintu bumva bashaka ko tubabye, ariko ntago aba ari byo pe. Bakeneye kumva ko ubu hagezweho ubumenyi, hariho ubumenyi butandukanye, dukeneye kumenya kwaguka ndetse bakanadushyigikira, kuko ubwo udafite umubyeyi ngo agushyigikire nta terambere wageraho. Kuri kariyeri yawe byaba byarageze kubaho? Oya, ubwo byambayeho. Bisanzwe urugendo nyine rwawe utangira, se ababyeyi barabyumvise, ababyeyi abavandimwe barabyumvise, ese bagushyigikiye? Njye ndabashimira cyane kuko nibo bashyishye, kuko njya no kubyiga nibo bafasha mbere yo kumpitiramo, bakabona ko ibyo bintu ari byo nshobora gukora, kuko wenda bo barabibonaga ko wenda ari utuntu tumwe na tumwe nshobora kwikorera wenda two gushushanya tugushushanya. Rero baranshyigikiye, nta na rimwe bigeze banca intege, niyo mpamvu aho ngeze aha ngaha ndabashimira cyane, baranshyigikiye. Hari nk'ubutumwa uba wagenera abantu muri rusange, yaba ababyeyi yaba leta, ukurikije aho ubona umwuga wavuye n'aho umwuga ugeze, ubona ari ubuhe butumwa wagenera yaba abayobozi cyangwa se ababyeyi? Bo, mesaje natanga niyo kudaca intege buri muntu wese mu kintu arimo arakora, kandi ndabibona ko yaba igihugu cyacu kiradushyigikiye, umuntu wese wifuza ko gitera imbere nta n'umwe kijya gisubiza inyuma. So n'ababyeyi rero ndetse n'urubyiruko babibone ko hari hakenewe byinshi byo gutuma dutera imbere, ndetse no muri ibyo n'umwuga urimo. Byaba byiza rero bafatanyije hamwe umugozi umwe, bagashyigikira buri muntu wese ubona afite ubushake ndetse n'ubushobozi bwo gukora. Turi kugenda tugana ku misozo, ese ubundi uretse ko mukorera hano, ubundi umuntu ubashaka cyangwa se ushaka kubaha akazi arabona gute? Ushobora kunyandikira kuri email, mfite email yitwa igihozo melise 2000@gmail.com.
cyangwa ukamamagara kuri nimero ya telefone nayo nayitanga nimba nta kibazo ndetse nkoresha na Instagram ushobora kujya ugasanga ibindi bihangano byanjye bitandukanye ariyo yitwa Artiste Melisse. Nimero yanjye ku bashaka nimero yanjye telefone ni 0786 611 1 60. Iyo niyo nimero ushobora kunyandikiraho mu gihe ushaka ko tubaha serivisi zijyanye n'ibihangano byacu. Murakoze. Nimero ya gatatu ushimire mu mwanya wawe. Yego, namwe murakoze.